Nongeye ndabasuhuje nk'ibisanzwe, muri kumwe nanjye Hagenimana Fabien. Kuri uyu munsi nongeye kuza kubabwira ku bigendanye na ino booster ihabwa inkoko z'inyama. Iyi booster muri kubona hano ni booster ihabwa inkoko z'inyama gusa, ntabwo ijya ihabwa inkoko z'amagi. Iyo uzihaye inkoko z'amagi urazirukanza mu gukura, ariko zagera mu gihe cyo gutera ntiziguhe umusaruro. Niyo mpamvu nababazaniye indi booster wajya uhereza inkoko z'amagi. Booster y'inkoko z'amagi ni booster ikozwe mu bimera. Hari ugukoresha moringa cyangwa se ugakoresha amababi y'amapapayi. Iyo udakoresheje ibi byombi, uba ushobora kuba wakoresha amababi y'igihaza. Udakoresha amababi y'igihaza, wakoresha amababi y'imyembe. Ibi byose tuzajya tugenda tubibabwira. Reka kuri uyu tuvuge ku mababi ya moringa ndetse n'ay'amababi ya papayi. Papayi iyo ugiye kuyikoresha, ufite kuyikoresha gutya, ukayitekagura, ukayivanga mu biryo cyangwa se ukayisya, aho se wayisekura, warangiza ugafata umutobe wayo ukabihereza inkoko muri iriya diripa zisanzwe zinyweramo amazi. Reka tukubwire, iyi video iramutse igufashije wakora follow cyangwa se subscribe ku Isoko y'Ubworozi, ubundi ukajya ukareba video yose igendanye n'iri somo kuri YouTube, irahari, ni Isoko y'Ubworozi. Mukomeze mugire ibihe byiza, ciao ciao.